Yes, ndagusuhuje nanone ngo hayi kaze kuri Rwanda Papa Raz TV ni Viri Franka nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe ramwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje muri abigiciro kandi mukwiye kubahwa niyo mpamvu tutashobora kubura cyangwa se ngo tube twakwibagirwa kuba kubita amakuru ngaho duhe subscribe tazajya turira mu mibare ukajya twumvira amakuru uri guhengereza mu idirishya kandi utarigeze ukanda subscribe gerageza uduhe subscribe noneho ubundi tuzamuke ngo kubita ingingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru noneho ubundi twikomereze niba amaze kubikora wanyumviye uri umutaramu wa mutaramu niyo mpamvu ubu ngubu nigendeye imbere tugiye muri Iran byatangiye hari ibintu bya buhoro buhoro hano muri kino gihugu cya Iran abantu babyita yuko ari ibintu bishobora kuba uyu munsi cyangwa ejo bikaba birarangiye ibi bintu rero bimaze gufata iyindi ntera aho abaturage noneho batangiye kuba bafite imbunda bazihurubutsa yo mu mazu yabo aho bari bazibitse noneho mu myigaragambyo ubitambitse muri iyi myigaragambyo ikomeje kuba mu gice cyitwa Zahitune aha ngaha noneho bagahita bahangana n'abapolisi nyama kwa nyama no kurasana kugeza ubu ngubu muri Iran aha ngaha muri bino bice ndimo nkubwira biragaragara yuko imyigaragambyo yamaze gufata indi ntera ngiye kuza nkubwire stasiyo z'abapolisi zigera kuri ebyiri aba bantu bigaragambya bagerageje gutwika ndetse n'abasirikare b'abakoronedi bagerageje kuza kwivanga muri iyi mirwano bashaka muri iyi myigaragambyo bashaka kuyihosha ngiye kugwa umubare w'abasirikare bakomeye muri Iran bamaze kuhasiga ubuzima ibi ngibi byahinduye isura reka duhe ikaze abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru mushobora kuba muri Afrika hano muri Mozambique abanyarwanda muhari mwese tubahaye ikaze ndetse n'ingabo zifata umwanya wazo zikabasha kumva kuri telefoni zabo bakumva makuru yacu namwe tubahaye ikaze abari aho ngaho muri Cabo Delgado noneho dusimbuke gato tujye Maputo tujyeho ni Lusaka aho muri Zambia abataramu mumeze mute fresh tubahaye ikaze muze tubane muri aya makuru atari ivumbi noneho ubonde dukomezanye namwe tujye tubaha tubabwire uko isi ibimeze ndetse n'ibiri kuyivugwaho ushobora kuba uri muri Ghana cyangwa uri muri Nigeria Senegal muri Dakar ndetse na Cote d'Ivoire muri Congo Brazzaville tutibagiwe Congo Kinshasa ahangaye Kinshasa hariyo Papa Naomi ndetse n'abandi benshi noneho twanyarukira no muri Goma Bukavu na Uvira abanyarwanda muhari mwese mwumva ururimi rw'ikinyarwanda tutibagiwe Masisi ni Murenge namwe tubahaye ikaze mu Burundi mu bashingantahe muri aho mu mezemte tubahaye ikaze muze tubane muri aya makuru Tanzania, Uganda, Kenya, abanyarwanda muhari mudukurikirana namwe tubahaye ikaze. Reka nihute njye muri Iran tubanze turebe uko bimeze ndetse n'ikintu kiri gukomeza gutuma hano zehedani impamvu cyakomeje kumvikana cyane ikintu kigaragara nk'imyigaragambyo. Imyigaragambyo si ngombwa ngo nyisubireho ngo njye kuyirondogoraho uko yatangiye mu makuru menshi twatangiranye mwamenye icyayiteye rero kugeza ubu ngubu imyigaragambyo yo muri Iran hari n'indi nkuru nabahaye ya ku munsi w'ejo yagaragazaga abazungu 9 batawe muri yombi ndetse bashinjwa bakanakekwaho kuba bari inyuma y'iyi myigaragambyo ikomeje kuzura muri iki gihugu cya Iran kugeza ubu rero imyigaragambyo yamaze kuzura hafi mu gihugu cyose nubwo ari igihugu kinini ariko bafite ikintu cyitwa communication yo gukomeza bavugana imyigaragambyo bigiye kuba ibyumweru bitatu imaze kwihirika irimira ba buri munsi ariko nk'uko bigaragara abantu hafi bamaze kugera muri za 500 bamaze kwasiga ubuzima kandi baracyapfa muri iyi myigaragambyo bitewe n'iyabarayibaye mu mugoroba w'ejo muri iki gihugu cya Iran ku munsi w'ejo nk'uko ndimo mbibabwira hagana ni mugoroba habaye ikintu cyitwa imyigaragambyo muri kino gice muri uyu muri kino gice cyitwa Zahidane ahangaha
hari hari amastasiyo abiri y'abapolisi, kandi murabyumva stasiyo za polisi ziba zirimo abapolisi ari benshi cyane. Abigaragambya ibihumbi n'ibihumbi bateye izi stasiyo, barazitera nta mishinyiko, nta no guseka, nta n'imiyaga. Noneho nibwo bahitaga bahinjirira uwabitambikaga wese, rwose bahitaga bamubagira igisiga. Kugeza ubu ngubu amakuru agaragara nuko ubwo bateraga izi stasiyo za polisi byageze aho noneho bamwe imbunda bazisesururayo, noneho bahangana n'abapolisi bararasana bimwe birenze kwemera. Byagiye kujya kurangira abapolisi bari kuri iyi sitasiyo, niba harimo abarokotse muri bose hashobora kuba hararokotse 10, abandi bose bahasize ubuzima kugeza ubu ngubu. Ntabwo ari abo gusa, nyuma y'aho iyi sitasiyo bari bamaze kuyigira umweru, bamaze kuyikubitiraho abapolisi bayiriho, haje kwitabazwa ingufu za gisirikare, umutwe wa Special Force, uyu nguyu ni uw'ingabo za Iran. Ubwo bazaga murabizi ko iyo baje gutabara, kenshi cyane abatabaye baba bafite abandi basirikare baba babayoboye, baba baje ari nk'abakiyongozi babo. Aba ku ikubitiro bahise bahangana n'aba bantu bigaragambya kandi bari muri civilian, noneho bahangana nabo. Ndakubwiza ukuri, mu kurasa ndetse mu kurwana muri iyi mirwano yabaye, bagerageza kwirukana abaturage kuri iyi sitasiyo. Iyo ni sitasiyo imwe, mu kanya ndakujyana ku yindi. Mu kurasana aha ngaha bari kuhahanganira, hari harimo mu makuru turi gukesha ibinyamakuru birimo kugaragaza neza iyi nkuru, harimo Global na The Reasons batangaza neza ko muri iyi mirwano hahise hagwamo abari bayoboye ziriya ngabo za Iran babiri, hari abakoloneli bahasiga ubuzima, ngira ngo urumva uburemere bwo kwica abakoloneli. Bishwe na bano bantu bari mu myigaragambyo, nyuma baje no kurushwa n'imbaraga n'abantu na bino bihumbi n'ibihumbi by'abaturage bari baje bose kandi bafite imbunda. Wakwibaza uti aba bantu imbunda bari bazikuye he? Ibyo wibaza nanjye nibyo ndi kwibaza. Noneho bakomeza imirwano, babasirikare ba Special Force bari baje, bageze aho babona uruvunge rw'abasivili bari bafite imbunda bari benshi, bagerageje guhunga abari basigaye batabishe, basubira inyuma. Imyigaragambyo irakomeza, noneho ubundi bahita bajagata stasiyo ya polisi, yewe bayinjiramo uruvunge rwinshi cyane, rwose rugerageza kwinjira muri sitasiyo ya polisi, ku buryo abahakoreraga n'abari basigaye nta muntu wari ukiyirimo. Nyuma baje iyindi myigaragambyo yari irimo ivugwa mu wundi mujyi, nawe uri mu birometero 50 uvuye muri uyu wa Zehdane, naho hari hameze uko nguko. Aha ngaha noneho ho bari bari guhangana bimwe birenze ukwemera. Ndashaka kukwibutsa ko muri kino gihugu cya Iran harimo abantu bitwa ba separates. Aba ngaba ni nk'uko wabona ba bandi barwanaga muri Donetsk muri Ukraine, ndetse n'abari inyeshyamba zigometse kuri Ukraine. Naba rero nabigometse nabigometse kuri leta ya Iran. Aba rero babiprofitiyemo. Aho imyigaragambyo itangiriye, yewe bakuyeyo imbunda, noneho bazikurayo bazikwirakwiza mu baturage. Kandi wibuke ko babaga mu majyepfo ya Afghanistan, hariho bicumbikiye baba mu majyepfo ya kino gihugu cya Iran. Kugeza ubu rero aho imyigaragambyo itangiriye, bazuye akaboze, noneho nabo binjira muri iyi myigaragambyo. Ubwo rero muri icyo gice nabo bahanganye n'abasirikare Bandi, urumva ubwo bo n'inyeshyamba zagombaga guhita zihangana n'abasirikare ba Iran mu kurwana, bagerageza guhosha iyi myigaragambyo. Benshi bakoze ibishoboka byose, bamwe mu basivili batari bafite imbunda bari mu myigaragambyo barahunga, bumva urusaku rw'amasasu ari rwinshi cyane, baravuga bati ntitugiye kwasiga ubuzima, reka twihungire, hasigara inyeshyamba zirwana n'abasirikare ba leta. Abasirikare ba leta abagera kuri 5, harimo kapiteni, koloneli n'abandi bafite amapeti y'abasuriyetana, hafi ya bose y'ingabo za Iran. Aba ngaba inyeshyamba zarabagaritse, ubu ntibakiri kurya rwose ibiryo babivuyeho. Ku munsi wo ku wa mbere ibi byose nibwo byabaye, ndetse kugeza ubu Iran iri mu kaga gakomeye cyane,
iri mu kaga gakomeye cyane k'imyigaragambyo itaraba gutuza. Abaturage bakomeje kwigaragambya basaba ubutegetsi bw'abano bagabo babiri ko bagomba kuvaho uko byagenda ko ni nabyo bintu bikomeza kumvikana mu myigaragambyo ikomeje kuba muri Iran. Ariko abategetsi ba Iran ibingibi ntabwo babikozwa, nubwo hapfa n'abasirikare babo n'abasivili bagapfa, ntabwo ibingibi bari kubikozwa, ahubwo barakomeza kubwira polisi gukomeza guhangana n'aba bigaragambya. Ngira ngo murabyumvise, imyigaragambyo yabaye ku munsi wo kuwa mbere ahagana mu masaha ya nimugoroba. Nabo nibo bantu yabashije kwivugana, ndetse abandi bagenda bakomeretse. Uwiteka guhezagira.